Amina! Ah, ah, si siete così assidemo! Ah, Igo, mamma! Ah, to se querevo! Tutta la sessi di menea! Ah, se bo fai in gra! No, già da si che... Giravano, vare, su moremo avanti! Ah, giravano, vare, sessi di me! Varemo sangue, no, ma so, yange! Ah, to sessi di menea! E se che mandi, fosse moraggia! E se che mandi, fosse noce, zicchete, ma vai! Bari rimsi, ninde wa haya konji, ba pastori ninde wa haya konji, ba vuga butumwa ninde wa haya konji, ba hanuzi ninde wa haya konji, imani iri kumbwira ngo mbese ngo kigiye gisarura kigeze ngabakozi bose bazahembwa uzahembwa iki? Urabazwa icyo kibazo. Mukobwa wabyumwe wari umunyamasengesho ukabireka. Muririmbyi wari umunyamasa waririmbaguka ukagera Imana ugasenga ukabireka. Mu Kristo wabaga mu mwanya wo gusenga ukabireka. Urimo urabazwa ngo mbese ninde waguhaye konji? Imana irambwira ngo nimbwire abapasiteri ngo mbese intama yabaragije ziri hehe? Ese iyo hageze yivunika urayicumbagiza, iyo hageze yitanabuka uyikomeza mu rugendo, ese ntama Imana yakoragije ziri he? Imana ntikiri kukubaza. Ah, tope vayinigra inasisi nimini yamango ratakuje posike akubaza ngo jodasike nevaya intama nakoragije ziri he? Ranto de serevo yakotaje posike abwira abahanuzi ngo nahaye konje atafasike ya Hababwiye ngo nimungarukire dose bavayinigra tanso devay kuko ndi Imana iri kumwe namwe. Havuga ngo dosi devovay aho mugenda mamareba ibyo mukora mamareba tutasisi nimini yamango ibyo mugenda mama ndikure atosi devota nigeze mba dosi devay nigeze mba konji yo kureka kumporera atasisi devay tutasisi nimini tutashasike tutte che ne vai a sicche ne già sembra a conci avuga ngo ndasi ngiye kubona mukanya gatoya ngiye kumva ndambura amaso ngiye kubona mbona muri cya gicu cy'umweru ngiye kubona mbona hazamukiyemo inzego n'abamarayika mbona bamanukiye hahandi hari hatari umwijima ngiye kubona mbona abantu mo barurira inzego bamwe bazamuka bamarayika babakirana urwo rwego n'urwego nabonaga rw'umweru rwiza ariko nabonaga ari urwego rw'icyuma ngiye kubona mbona abantu bazamuka numva ngo Imana hari abantu ratayisigarije ije gutwara. Haleluya, ije kugenda ikabaha ibihembo bikwiriye. Uwiteka rero atugirire neza. Ibi bihugu bya Afurika uri kumwira ko muri Kenya ukuye intambara, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Rasisi nimini yaratakweje bosiriya atasisi nimini yamango tukereva yasitayo noje desiya havuga ngo ndi Imana ikijije abarwaye havuga ngo ndebosine vaya havuga ngo dore ndatabaye kuko ndi Imana atotezi bavaya tutaje desekeya manukiwe no gukiza abarwaye bose ndi Imana itabaye. Reka tubasuhuze tubifurize ibihe byiza aho muri hose mudukurikira ni Vision TV nk'ibisanzwe. Nanone mumaze kugenda mutumenyera mu biganiro bigiye bitandukanye kandi dukora uko dushoboye kose kugira ngo tubazanire amakuru akenewe, dukora ibiganiro bishobora kugira icyo byabungura. Nanone turacyari muri ka karere ka Kayonza aho turi kumwe n'umumama ufite ubutumwa butandukanye Imana agiye muhereza kugira ngo Imana ikugeze ku bantu bayo. Murabizi neza ko na Bibiliya igenda itubwira buryo ki no kuva kera Imana ajya gituma ku bantu bayo kugira ngo ibahereze imiburo runaka babashe guhinduka, kuko Imana yifuza ko nta muntu n'umwe akagombye kurimbuka azize kutumva. Nitwa Ismail Kayishema, kuri kamera dufite Theogene mu rugendo dufasha kugira ngo aya mashusho agenda abageraho. Hanyuma nanone uyu mama subwa mbere mumubonye
kuri Vision TV murazi ko ubushize hari ubutumwa yatambukije kandi bwavugaga ku bwakanguraga abantu gusenga amasengesho y'iminsi ibiri murabyibuka kandi abamaze gusenga ayo masengesho Imana ibahereza umugisha nanone rero twagarutse kugira ngo aduhereze ubundi butumwa bundi bwari busigaye kandi uko Imana izagenda imuhumekeramo kugira ngo agire icyo ageza ku bantu bayo azagenda bitambutsa mama twongeye tuguhaye ikaze birashoboka ko hari abantu baba kubonye bwa mbere cyangwa se birumvikana batabonye cya kiganiro cya mbere bwa butumwa watambukije bwabwiraga abantu gusenga amasengesho y'iminsi ibiri twagira ngo noneho tugusabe wongere ubibwire hanyuma unakomeze gutanga ubutumwa kandi tunashimira abantu basenze amasengesho murakoze cyane Imana ibahe umugisha nkuko nabibwiye nitwa Mugwaneza Nadia Esther yewe ndi umumama w'abana bane mugabanje ni Kristo ndashimira Imana ko ndi umukristo nsengera mu itorero rya Angilikani mu karere ka Kayonza Nyamirama kuri paruwasi ndashimira rero Imana ko yadushoboje kongera guhura Imana yakoze cyane reka dusenge Imana tubone kongera gutanga ubwo buhamya cyangwa se icyo kiganiro Imana yagiye itubwira kubwira abantu b'Imana icyo bagomba gukora n'inzira bagomba kugenderamo nshimira n'abantu bakoze aya masengesho y'iminsi ibiri Imana ibagirire neza reka rero dusenge Imana Mana nziza Mana y'imbaraga nyinshi Imana rubasha twongeye kugushima nyiringabo Imana uri umukozi w'umuhanga tugushimiye ko warinze bene data kuva mu mujyi wa Kigali ukabarwanirira ukabana nabo Mana wakoze mu rugendo bakoze ndagushimye ko wabagiriye neza bakaba bashyitse aha hantu amahoro izina ryawe nirihabwe icyubahiro wigeze uvugana natwe uratubwira ngo abakwiringiye bameze nka wa musozi mwiza wa Siyoni utabasha kunyeganyega Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro kuko wabarinze haleluya izina ryawe nirishyirwe hejuru icyo tubangamiye muri aka kanya ni satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo ubwo butware bw'umwijima turabufungira niri kuzimu turatesha agaciro turirukana nduhagaze mu butware n'ubushobozi mpabwa nawe urakoze Kristo kudushyigikiye kandi muri iki kiganiro kigiye gukorwa ugiye kwiyoborera nk'Imana izina rya nirabwe icyubahiro munsi no mu ijuru amen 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 Sisite ko je sidebo. Yigo man. To se kerevo. Tuta ya sisi ni mene ya. Sebo fai ni gra. No je da sike. Gira ba no bare tsumure ma wanti. Hab gira ba no bare sisi ni mene. Bari muzangwa na maso ya hamje. To sisi ni mene ya. Ese ki man di fose moraja. Ese ki man di fose no she zike te. Fai. Mukiri mu ndaserevo ya muri no hirya no hino biragenda bite akoze cyane rero ubutumwa mfite ni ubutumwa natumwe ku bantu baretse umurimo w'Imana natumwe ku baririmbyi ntumwa ku bavugabutumwa ntumwa ku bapasitari numwa kuba Kristo rero Imana ishimwe ko nongeye kugaruka hari ikimana yavuganye nanjye kugira ngo nkimenyeshe buri muntu wese ukurikiye Vision TV kugira ngo abashe gusobanukirwa ariko ubu butumwa butangwa ntabwo ari ubwawe gusa n'undi wese wakora share ukamwoherereza iki kiganiro Imana yacu igabwa icyubahiro kuko nawe waba udufashe gutambutsa ubu butumwa ni ukuri wabugiriraho umugisha Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro rero nagiye kumva numva ubutumwa bumaze iminsi ni ku itariki 12 z'ukwa mbere nagiye kubona mbona ngo abantu ngo baretse umurimo wanjye muri uyu mwaka wa 2021 nibwo nabonye ubu butumwa
nagiye kumva numva ngo genda umbwirire abantu baretse umurimo wanjye ngo mbese ninde wabahaye konji baririmbyi ninde wabahaye konji bapasitori ninde wabahaye konji bavugabutumwa ninde wabahaye konji bahanuzi ninde wabahaye konji imana iri kumbwira ngo mbese ngo ko igihe gisarura kigeze ngo abakozi bose bazahembwa wowe uzahembwa iki urabazwa icyo kibazo mukobwa wabyumva wari umunyamasengesho ukabireka muririmbyi wari umunyamasengesho waririmbaga ukegera imana ugasenga ukabireka mukristo wabaga mu mwanya wo gusenga ukabireka urimo urabazwa ngo mbese ninde waguhaye konji imana irambwira ngo nimbwire abapasiteri ngo mbese intama yabaragije ziri hehe ese iyo hagize iyivunika urayicumbagiza iyo hagize iyitantabuka uyikomeza mu rugendo ese ntama imana yakuragije ziri he imana niko iri kukubaza topevayinigra inasisi nimini yamango ratakuje posike hakubaza ngo jodesike nevaya intama nakuragije ziri he ranto de serevoya kotaje posike abwira abahanuzi ngo nabahaye konje atafasike ya ababwira ngo nimungarukire dose bavaye ni grave tanso de vaye kuko ndi imana iri kumwe namwe bavuga ngo dosi de vaye aho mugenda mbareba ibyo mukora mbareba tutasisi n'ibini yama ibyo mugenda mbandi kureba tosi de vaye nigeze mba dosi de vaye nigeze mba konje yo kureka kunkorera buri muntu wese ngo arambure amaso arebe mu mwanya yicaragamo ese hari uwo aba arabwiye ngo kubera ko binaniye njyewe nari umuhanuzi ndumva binaniye ndumva ngiye mu isi akira umwanya wanjye uba wicayemo izina ryanjye ari ryo rizajya rikoreramo nanjye ari njyewe imana irambwira ngo ntabwo yigeze itanga konji irongera irambwira ngo kandi atasikeya irambwira ngo nimuve mu byo mwibwira muririmbyi garuka ku mwanya wawe nkuvaga butumwa garuka uvugira imana iri kumbwira ngo ntabwo yigeze guhakonje imana irambwira ngo nimbabwira yuko tasiserevaya ngo imirimo ya mbere izaheshwa agaciro n'iya nyuma tosikerevaya ranto deseke nemeneya wivuga ngo baramvuga baranyanze notasi n'imini yamango usome ijambo tobasi seriva ngo riri muri yohana mu butumwa bwiza igice cya 15 ngo uhere ku murongo wa 18 noshe si devoya utayane jedese ngo ubwo ni ubutumwa bwawe atasi si n'imini ya tutasi seriva ya ngo mbese ngo utayine vaya uburyo banga yesu bakangana ese ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mukobwa we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mama we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mugabo we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mupasiteri we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa muvugabutumwa we imana irimo irambwira ngo ntabwo ari wowe wa mbere waba wanzwe kora umurimo na yesu baramurwanyije irambwira ngo hoya wivuga ngo abantu barakuvuze wivuga ngo abantu barakurwanyije urabireka irambwira ngo nta konji ihari ukora umurimo nk'uko imana yawe ugutegetse nuko irimo irabimbwira imana y'amahoro itugirire neza hanyuma
ugende usubira ngo mu mwanya wawe wicare mu ntebe yawe wongere ukora umurimo nkuko uhamagariwe imana y'amahoro ihabwa icyubahiro imana iri kumbwira ngo wayihamirije muri rubanda nyamwinshi wongere uyibambira mu mwana wayo muri rubanda nyamwinshi irambwira ngo garukira kugarukira ngi tuserevaya ngo garukira kugarukira kuko ari imana y'amahoro hanyuma irambwira ngo namwe muhagaze mu murimo mukaba muri kubona abantu babarwanya ibintu bingo bibakomere iri kumbwira ngo niyo yavuganye namwe ntago isivugurusa irambwira ngo ufate bibiliya ya wa mugabe wa musore we wa mwana we wa mama we wa mukecuru wa musaza we ngo usome ijambo riri mu butumwa bwiza ugende usome mu migani mu bice umunani imana y'amahoro ikugirire neza iryo jambo ni iryawe imana ikomeze igufashe kandi gukomeze numva imana imbwira ngo nta konji yigeze itanga mu murimo wayo nidukomere kuko imana iri kumwe natwe ntago nzi igihano ufite mu murimo sinzi urufugo sinzi ibikurwanya ariko ndakubwira ngo umenye ko umugaragu ataruta sebuja imana y'amahoro itugirire neza iryo jambo riri kumbwira rero mu Yohana mu butumwa bwiza 15:18 ngo uburyo ngo abisibanga Yesu ngo ndetse ngo bakanga nawe ngo umenye yuko umugaragu ataruta sebuja ngo kandi ngo mumenye neza yuko iyo abisi bankunze namwe baba bakunze ngo kuko nabatoranyije mu bisi mutakira abisi nkabo nicyo gituma n'abisi babanga buriya ati iyo ubugisambana nkaba baba bagukunze iyo ubukinywa inzoga nkaba baba bagukunze iyo ubukina nkaba baba bagukunze ariko igituma bakwanga ni uko yagutoranyije rero Imana ikugirire neza igufashe ushikame ambara imbaraga bushyashya hari ijambo ririmo rirambwira ngo muri Yesaya igice cya 41 ngo ni ukuri ngo intege nke z'abantu no gukomera kw'Imana kubera ko sobuja wo mu ijuru ari umugabo ukomeye shikamisha umutima ku Mana kuko irakomeye uyikomezeho hanyuma nkimara kumva ubwo butumwa nagiye kubona mbona ijambo ryanditse muri Yesaya igice ni icya mbere reka tuharebane twumve icyo Imana ivugana natwe igice cya mbere muri Yesaya uhereye ku murongo wa 16 haravuga ngo abahugurira guhindukirira Uwiteka ngo bababarirwe nimwiyuhagire mwibonese mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye mureke gukora nabi mwige gukora neza mushake imanza zitabera muburanire abarengana mucire imfubyi urubanza muburanire abapfakazi 18 haravuga ngo nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga naho ibyaha byanyu byatukura tuku nk'umuhemba birahinduka umweru bisa nka sharage bisa n'ubwoya bw'intama bwera Mana yacu ni ishimwe amina 19 akavuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko ngo uwanga akagoma inkota y'Uwiteka izamurya kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze Imana yacu ni ishimwe amina amina haleluya nukuri wa mama we cyangwa wa mugabo we wa musore we wa musaza we wa mwana we uhindukirira Uwiteka iri jambo ryaje kuri Yesaya mwene Amosi ramubwi nukuri aryandika uyu mwuka w'Imana wamuhumekeyemo ari kumva ari umwuka wera hari igihe umuntu ajya yifata akambwira ngo yarosera bijya bisetsa cyane ntago ari ukurota hari ukwerekwa hari no kuba warata ukaroti ibintu ejo ukongera ukabona ibyo bintu hoya weretswe hari ibyo Imana ibiri kukwereka Imana ishimwe cyane rero iravuze ngo rata naho ibyaha byanjye byawe byatukura tukutuku irabihindura bise na sherege bise n'ubwoya bw'intama bwera haleluya amina haleluya Imana ishimwe cyane kuko ari Imana rata y'urukundo kandi ukaba ubashije kumva yuko naho byatukura tukutuku iri bubihindura umweru bigasa n'ubwoya bw'intama bwera Imana y'amahoro
bashigikire kandi ikomeze kubibafashamo Imana ishimwe. Hanyuma ikindi kintu nagiye kubona mbona nagiye kumva numva Imana irambwira ngo reka umva reba hejuru nkubwire. Nagiye kubona mbona muri iryo joro ngiye kubona mbona igihu cy'umukara kiraje kirabuditse. Noneho muri icyo gihu cy'umukara mu kubudika irambwira ngo rambura amaso urebe. Ndambuye amaso mbona ku ruhande hari umucyo, hamwe hari umukara, ahandi hari umucyo. Ngiye kubona mbona umweyo uri hasi ufashe hasi ku itaka. Ngiye kubona mbona aho hantu hari hari sima hasi. Ngiye kubona mbona umweyo urimo igiti kinini kirekire cyiza gisa neza. Umweyo ntari nabona n'amaso yanjye aha mu isi. Ngiye kubona mbona bifashe hasi. Ngiye kubona mbona igiti kirazamutse no hejuru mu kirere. Ntagaruriro icyo giti nigeze mbona kigarukiramo, nabonye cyarakomeje kugenda no mu kirere. Ngiye kubona mbona umwe urinyeganyeza. Ngiye kumva numva ngo ndakubuye ndi Uwiteka. Haleluya. Rero ube maso tutagenderamo. Nuwibwiraga ko uhagaze, duhagaze, duhore dukenyeye amatabaza yacu yaka. Niko muri Luka igice cya 12 uhereye 3:7 hatubwira. Rero uwo mwari uko winyeganyezaga, numvaga amajwi menshi arira muri ka gacuku hirya h'umwijima, mbona amajwi menshi numva arimo arataka arira arira ataka, yewe ati Mana tubabarire, abandi barira ngo yewe ngiye tuza kubimenya. Ngiye kubona mbona iruhande rw'aho hijimye ahantu urwobo runini, abambaye amakoti baramanukamo, abambaye ibitenge baramanukamo, mbona ingeri zose ziramanukamo. Ngiye kumva numva ikuzimu, numva ibintu bivugira hasi cyane, bivuze induru byishimye bikubita, bivuze amakondera, bivuza birimo biravuza ingoma, nkumva birimo biravuga. Ngiye kumva numva ngo biri kubyina, ngo biri kunezerwa. Ngiye kumva numva ngo dore abantu niko bashiriye mu irimbukiro. Irambwira ngo yewe uhagaze wa mama we, yewe wa muyobozi we, yewe wa mupastori we, ushikame kandi. Irambwira ngo ukomeze uhagarare weme kigabo, ntukomeze kumva ko uhagaze, ahubwo ngo ugire ishyaka n'umwete byo gusenga. Hanyuma muri ako gacu k'umweru nagiye kubona mbona izo nduru cyangwa se urwo rusaku ruri kuvugira, numvaga ruvugira amasi cyane, abantu bari kurira, numvaga ibintu biri gukocagurika nk'uko wabona inyamaswa iri kurya igufwa, nkumva birakocagurika. Ngiye kumva numva ngo umva ngo abazi gukora neza ntibabikore bakabyica nkana, ngo dore igihembo cyabo ni kiriya. Ngiye kubona mu kanya gatoya, ngiye kumva ngo ndambura amaso, ngiye kubona mbona muri cya gicu cy'umweru, ngiye kubona mbona hazamukiyemo inzego n'abamarayika, mbona bamanukiye hahandi hari hatari umwijima. Ngiye kubona mbona abantu mo barurira inzego, bamwe bazamuka bamarayika babakirana. Urwo rwego n'urwego nabonaga rw'umweru rwiza, ariko nabonaga ari urwego rw'icyuma. Ngiye kubona mbona abantu bazamuka, numva ngo Imana hari abantu rata yisigarije ije gutwara. Haleluya. Ije kugenda ikabaha ibihembo bikwiriye. Uwiteka rero atugirire neza. Reka ngiye kubona numva ijambo ryanditse muri Yesaya, ni igice cyaho cya 43. Reka turebe icyo iryo jambo rivugana natwe. Imana y'amahoro itugirire neza. Riri muri Yesaya ni ibice 43. Biravuga ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo Abisirayeli bazacungurwa. Ariko noneho Uwiteka wakuremye, wowe Yakobo. Ntabwo navuga ngo wowe Yakobo, Uwiteka wakuremye wa mugabo we, wa musore we, wa mumama we, wa mukobwa we. Wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba, wowe Isiraheli, wowe Munyarwanda. Aravuga ati witinya, kuko nagucunguye, nagutangiye. Witinya. Haleluya. Aravuga ati
witinya kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina ryawe uruwanje amen nunyura ariko ntiwumve nwa wundi Imana iri kuvuga yisigarije babandi bakirimo ariko nukuri hari ba Dawidi Dawidi Imana yisigarije hari izi Imana yaje guhananura hari na ba Dawidi bari bagiranye Imana yaje kuzamura neza Imana icyubahiro amen yingo ba Dawidi Imana nukuri nabazi yabahamagaye mu izina ngo be gutinya nuruwanje Imana yacu nitugirire neza we gutinya nshuti yanjye ibikugoye ni byinshi ariko ngo we gutinya yaguhamagaye mu izina ryayo Haleluya iraguhamagara ngo uruwanje andukomeze twumve kabiri havuga ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca no mu migezi ntizagutembana nunyura no mu muriro ntuzashya kandi ibirimi byawo ntibizagufata amena gatatu akavuga ngo kuko ndi Uwiteka Imana ndi Uwiteka Imana yawe uwera wa Isiraheli uwera w'Abanyarwanda uwera wacu Imana ishimwe umukiza wawe nagutangiyeho Egiputaho incungu navuga ngo Imana yadutangiye ingabo nyinshi zirapfa kugira ngo mbe ndiho nawe buriho twese tube turiho Imana yacu nishimwe haleluya nagutangiyeho Egiputaho incungu ho ariko ibaze pe Imana yatanzeho Egiputa incungu haleluya yatanze ingabo zirapfa kugira ngo mbe ndiho nawe buriho ngo Etiyopiya ni Seba nahatangiriye nahatanze ku bwawe kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwakubahwa nanjye nkagukunda nicyo kizatuma nanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe ntutinye ndi kumwe nawe haleluya nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba nzagukoranya ngukure iburengerazuba nzabwira ikasikasi ni harekure bibima barekure nikusi mpabwire nti wibimana nzanira abahungu n'abakobwa bave ku mpera n'abakobwa bave kure n'aba Imana yacu nishimwe n'abakobwa banje bave kure ku mpera y'isi Imana tugirire neza nuko ijambo ry'Imana nagiye kumva numva Imana imbwiye ngo tuzasoma aha hantu Imana yacu nishimwe haleluya hari ingabo yakutangiye hari ingabo yantangiye zirapfa haleluya witinya yaba uri gucumuzwa n'urubyaro ukumva ko rukunaniye Imana iri kumbwira ngo yongeye kurugarukaho yongeye kurukoraho Imana yongeye kuruha ubwenge Imana yongeye kurukura mu bitagira umumaro Imana iri kumbwira ngo iri gutabaye amarira yawe irayahosheje Imana yacu nishimwe amina haleluya nuko rero nakomeje kubyumva ndashimira Imana rero ko iri mu ruhande rwacu kandi ndashimira abantu babishaka abantu batabishaka abantu babyemera batabyemera kuko ntashimwe nabona kuba ngihumeka hari abandi twavukiye rimwe barapfuye bari bagiranye hari abandi twatangira rimwe gukizwa njye nagise umugisha mbona impano z'Imana mfite imyaka icumi ariko nza guhura n'ikibazo cy'uko mvuka muri Isilamu mvukina mu bakatolike sinabasha kubona uburyo nakomerezaho ngo nkomeze mvuga Imana nabonye Yesu amaso kuyandi njye wanerura nandeba rero anyereka abanyabyaha uburyo azabagenza n'umuriro w'Imana izatwikisha abanyabyaha utungana akagero kabo iranambwira ati runaka irampamagara ngo mugane urabyumva ntindabyumva Yesu
Mugwande urabyumva ndabizumva Yesu ngo kuko Yesu yangiriye neza nzakora umurimo w'Imana. Imana niyo mubyeyi mfite, niyo papa, niyo mama, ibe mwisi, ibe no mu buryo bw'umubiri, yaba no mu buryo bw'umwuka, niwo muterankunga ngira, nta wundi ni Yesu wenyine. Niyo mpamvu ngomba kuyikorera nashiritse amanga. Imana y'amahoro ibagire neza. Abashiritse amanga muvuge namwe haleluya, haleluya. Nimushire amanga kuko umwami wacu ahemba neza, ntabwo ajya yambura. Imana itugirire neza. Nuko nabyumvaga ubw'ubutumwa Imana yari yampaye. Reka dusenge Imana kugira ngo umuntu wese uzabasha kubwumva azakomere umutima, kandi n'undi wese uzabwumva azabugeze kuri mugenzi we. Imana y'amahoro ibagire neza. Mana nziza, Mana y'icyubahiro, Mana y'imbaraga nyinshi, Imana rubasha, Imana rurema, sengeye ubudasinafaya kute amatwi azumva ubu butumwa, ndetse n'umuntu uzabasha kubureba azagira impinduka muri we, kandi hazagira igisha kiba ku buzima bwe, kugira ngo azabashe kumva no kumvira. Hari urimo uravuga yuko naho ibyaha byaba bitukura tukutuku ubihindura umweru bigasa na sharuhezi, nubwo mayabwa intama bwera. Rero Uwiteka uravuga ngo kandi baburane tuburanire abapfakazi imfubyi, duce imanza zitabera, buri muntu wese umushyigikire Mana. Urangije uratubwira ijambo muri Yesaya, yatubwira ngo ni ukuri 43 ngo Abisirayeli bazacungurwa. Ngariko noneho Yakobo, nota sisiniminiya, wakuremye naguhamagaye mu izina ryanjye, uri uwanjye, nucamo umuriro ntuzasa, nunyura no mu migezi ntizagutembana. Nota sisiniminiya, uravuga ngo watanze Etiyopiya isera, watangira ubugingo bw'abakobwa, watangira ubugingo bw'abagabo, watangira ubugingo bw'abasore, watangira ubugingo bw'abamama. Uri kumbwira neza yuko ibyo byose wabikoreye abakwiringiye bahagaze mu mwanya bagahamya bakavuga kuri Kristo umwami n'umukiza. Habwa icyubahiro Kristo kubw'ibyo ugiye gukorera ubwoko bwawe. Hamara ibihebye bababaye bashaririwe n'ubuzima kwadosisiniminiya, n'abazungu bashaririwe n'ubuzima Mana. Ushimwa yuko nosidevaya sikaya, uri kumbwira abaheza mu bitaro barwaye, uri kumbwira kubahagurukije ku gisasiro, uri kumbwira ko aba batanzaniya barwaye ubahagurukije ku gisasiro, uri kumbwira ko abagande, abarunda, abakongomani, ibi bihugu bya Afurika, uri kumbwira ko muri Kenya ukuye intambara, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Rasisiniminiya aratakweje bosiriya atasisiniminiya mahungo tukerevayasitaya noje desiya. Havuga ngo ndi Imana ikijije abarwaye, havuga ngo ndebosinevaya, havuga ngo dore ndatabaye kuko ndi Imana atotazibavaya tuteje desekeya manukiwe no gukiza abarwaye bose. Ndi Imana itabaye. Urakoze Mana, urakoze umuntu wese umwe kumva no kumvira kugira ngo azarye ibyiza byo mu gihugu. Izina rya nirabwo icyubahiro munsi no mu ijuru. Hari abantu bazakenera kuzafasha gusenga kugira ngo bagaruke mu muhamagaro, twabasanga kugira ngo mutange nomero. Murakoze. Nimero zanjye ni 07 28 26 952. Hari n'izindi mfite ni 07 72 82 98. Ku badakoresha MTN ni 07 72 52 317. Imana y'amahoro ibagirire neza, murimo mu mugisha.